Ndabizi wigeze guhemukirwa n'umuntu utari witeze ko yaguhemukira kuko wamufataga nk'inshuti yawe ya hafi ikwifuriza ibyiza kandi takwishimira kubona umutima wawe ubabaye. Nyuma yo guhemukirwa n'umuntu nk'uwo wizeraga byatumye wanga abantu, utangira kwiyumvisha ko abantu bose ari babi ndetse ko n'aba bandi bigaragaza nk'inshuti imitima yabo ibibitse ikibi. Ariko nyamara ndagira ngo ukosore gato, abantu bose si babi kuko wabifasha. Hari abantu beza bafite imitima myiza ndetse bavamo n'inshuti nziza, gusa nanone hari n'abandi ndetse ari nabo benshi cyane bigaragaza inyuma ko ari beza, bafite imitima myiza, baba n'inshuti nziza, ariko mu by'ukuri atari ko biri, ahubwo ari cya kirura kiyambitse uruhu rw'intama, aho usanga imitima yabo yuzuyemo ubugome, ubugambanyi, ishyari n'ubuhemu ndengakamere. Ese ni gute wavumbura abo bantu bigaragaza ko ari beza inyuma ariko nyamara mu mitima yabo huzuyemo ibibi? Nk'ibisanzwe iyi Hope Restoration tubahaye ikaze, aho tugiye kurebera hamwe ibimenyetso bitanu byakwereka ko umuntu ari mubi nubwo inyuma yigaragaza nk'umuntu mwiza. Tubahaye ikaze nanone ari nako tubasaba gukora share na subscribe ndetse na like. Ikintu cya mbere kizakwereka ko umuntu yigaragaza ko ari mwiza ariko nyamara ari cya kirura kiyambitse uruhu rw'intama, mu gihura bwa mbere azakwereka ko ari inshuti yawe udasanzwe. Azakwishimira ku buryo budasanzwe akwereke ko nta yindi nshuti nziza mu buzima bwe yigeze agira imeze nkawe. Mu gihe gito cyane mumaranye, ubucuti bwanyu azabuzamura butumagire ku buryo uzababona ashobora kwibeshya ko mumaze igihe kirekire muri inshuti. Ubusanzwe tuzi neza ko ubucuti bwa nyabwo budahutiraho ahubwo kubakwa mu gihe kirekire, aho inshuti zihura zikamenyana zigafashanya kugeza ku rwego rw'aho buri umwe yibonamo mugenzi we nk'inshuti koko kandi ntagahato. Iyo uhuye n'umuntu ako kanya agahita kwereka urukundo rudasanzwe, akagushimagiza, akakwereka ko uri umuntu mwiza udasanzwe ndetse akagusaba ko mwamubera n'inshuti, uzamenye ko hari inyungu gushakamo cyangwa se ko hari ikindi kintu kidasanzwe akubonyemo kandi ashaka. Icyo kintu gushakamo natakibona, icyari ubucuti kizahinduka urwango, atangire kukugambanira, kuvuga izina ryawe nabi ndetse anashakisha uburyo bwose bushoboka yagushyira hasi. Nanone iyo ageze amahirwe icyo yagushakagaho akakibona, ahita kujugunya ugahinduka ubusa imbere ye. Aha twatanga urugero nko kuri Samsoni na Delila. Mu by'ukuri Delila agihura na Samsoni ako kanya ahise amukunda, aramushimagiza amwereka ko ari umugabo mwiza kandi w'intwari. Samsoni yagize ugushishoza guke, yiyumvisha ko kuko Delila yamukunze ariko nyamara Delila we nta rukundo yari amufitiye, ahubwo icyo yashakaga kuri Samsoni ni uko amuhishurira ibanga ry'aho yakuraga imbaraga ze. Delila akimara guhishurirwa rya banga, akimara kubona icyo yashakaga muri make, yahise ajugunya Samsoni. Samsoni ahinduka ubusa imbere ye maze rwa rukundo yamugaragarizaga ruhita rurangirira aho ngaho. Ikimenyetso cya kabiri kizakwereka ko umuntu mubana ari mubi nubwo yigaragaza nk'inshuti nziza, iteka ryose ahora yumva ko agomba kukuyobora mu bikorwa byawe byose, uko witwara mbese bigasa nk'aho we agutekerereza icyo ugomba gukora. Aba yumva iteka ryose yamenya aho uri, icyo urimo gukora, yifuza kumenya password y'ubuzima bwawe, ntiyifuza kukubona ukora ibindi bintu bigufitiye inyungu, ahubwo abashaka kugukoresha ibimufitiye inyungu gusa. Iyo utamwemereye ko agukoresha cyangwa se akontorora ubuzima bwawe, biramubabaza mukabyanganira ku buryo ashobora no kukugirira nabi. Aha twatanga urugero rw'abakoresha bamwe na bamwe usanga bafata abakozi babo nk'abacakara, ku buryo batifuza ko umukozi yagira utundi tuntu tw'iruhande yikorera. Iyo amenye ko umukozi we hari izindi gahunda arimo zitamufitiye inyungu, biramubabaza akaba ashobora no gufata umwanzuro wo kumwirukana, kandi ubusanzwe yamufataga nk'inshuti nziza aho aramushimagiza ko ari umukozi mwiza ukora akazi neza. Ikimenyetso cya gatatu kizakwereka ko umuntu mubana ari mubi nubwo yigaragaza nk'inshuti nziza, ntashobora kukugirira impuhwe. Ubusanzwe tuzi neza ko inshuti nyanshuti zibana mu byiza no mu bibi, iyi imwe ibabaye indi nayo irababara,
imwe yagira ikibazo indi ikayifasha kugikemura kandi nta zindi nyungu yiteze. Ibi rero siko bigenda kuri ya nshuti yishushanya. Ntabwo yita ku bibazo byawe, ububabare bwawe ntabwumva. Wicyo ashyira imbere ni ibimufitiye inyungu. Niyo bibaye ngombwa ko agufasha abakurikiye inyungu ze bwite. Urugero, akaba yafata iya mbere mu gutanga amatangazo hirya no hino mu bantu agusabira ubufasha, ariko mu by'ukuri atari uko ababajwe n'ikibazo ufite, ahubwo we yishakira ko inkunga zo kugufasha bazimunyuzaho ubundi agakura maye. Ikimenyetso cya kane kizakwereka ko umuntu mubana ari mubi, nubwo yigaragaza nk'inshuti nziza, iteka ryose uzumva avuga abandi bantu nabi, akubwira ibibi byababayeho kandi abivuga yishimye. Ibi bizakwereka ko nawe nihagira ikibi kikubaho azafata iya mbere ajya kubibwira abandi, kandi azabibabwira yishimye cyane, kuko umunezero we awukura mu kababaro k'abandi. Ntabwo ashimishwa n'ibyiza abantu bagezeho. Niyo mpamvu uzasanga kenshi yishimira kumva umubwira ko hari kitagenda neza mu buzima bwawe. Bivuze ngo gutera imbere kwawe bimutera ubwoba ku buryo yakora igishoboka cyose iterambere ryawe akarisenya. Ikimenyetso cya gatanu kizakwereka ko umuntu yigaragaza nk'inshuti imbere yawe ariko ari cyakira kiyambitse uruhu rw'intama, nuko atajya yicuza na rimwe. Ubusanzwe umuntu nyamuntu ufite umutima wa kimuntu iyo akoze ikosa umutima w'umucira urubanza, akemera ikosa ubundi akicuza. Ariko ibi siko bigenda kuri ba bantu biyambika uruhu rw'intama kandi ari ibirura. Ikizamukubwira ni uko adashobora na rimwe kwicuza igihe yakoze ikosa, ryaba rito cyangwa rinini. Aba yumva kubabaza umutima wawe ntacyo bitwaye. Bisi ni hahandi nk'urugero usanga umugabo afasha umugore we amuca inyuma, ariko umugore ntiyigera asaba umugabo imbabazi cyangwa ngo yicuze mu mutima we, ahubwo akeka umugabo we ko ari buri mu makosa. Niba ubana n'umuntu ariko akaba utaramwumva na rimwe yicuza ku bw'amakosa agukorera cyangwa se akorera abandi, uzamenye ko ari inshuti mbi. Ibi ni byo bimenyetso bitanu bizakwereka ko umuntu ari mubi, nubwo yigaragaza nk'umuntu mwiza imbere yawe. Mu rwego rwo guhangana n'abantu nk'aba babi, turasabwa gusenga Imana ikaduha amaso y'umwuka kugira ngo tubashe kureba indi myitwarire y'aba bantu itabasha kuboneshwa amaso asanzwe. Ikindi kandi tugomba kumenya ko ubucuti ari ikintu gihambaye, bityo rero tugomba kwitondera kugira uwo ari we wese inshuti, kuko burya niwisanga buri muntu ari inshuti yawe uzamenye ko ufite ikibazo gikomeye. Umuntu nyamuntu ushishoza afata umwanya uhagije mu gutoranya inshuti. Niyo mpamvu agomba kugira inshuti nke ariko z'umumaro.